Oh yeah, kasiye pizo niko nitwareka nizere ko umeze neza cyane kuri kiganiro bya Max TV wherever you are nizere ko umeze neza twicaye kuri Saint-Paul ano asa neza cyane vraiment ni hano uzamuka ujya mu mugi arasa neza ushobora kwakora buri kimwe cyose ushaka kuruhuka ushaka gutura ibirori bitandukanye amakwe kurya no kuryama byose birari kandi biboneka neza cyane no tujye kuganirira n'uyu mukobwa mwiza cyane mubona hano nubwo mbere tujye kumuganiriza afite story navuga ko idasanzwe afite byamubayeho ashaka kubaganiriza nibyo turi buze kuganira kuri uyu munsi ndizera ko buri wese nyina hari ikintu biri buze kumufasha wewe wakoze subscribe turagushimira mwibuke like comment no gushare ngo ibiganiro byacu nyine bigere ku bandi bashobora kuba babikunda bari hirya no hino ku isi Zawadi yes zeneza zeneza mahoro yeah zeneza no cyane Na kaordinere cyangwa gutereka umusatsi. Na kaordinere. Oya utereka umusatsi. Arange ntaretse usko banogoshe ariko. Nimwe na nimwe ndatereka da. Ese kubiri cyoshize makaroni. Nagashize mu kera nyine. Kuko akuhara ikintu wogosha ukabiborera forum. Amara kubiborera forum kabaga kashyemo kano kano nda biratuma bigira forum. Yeah. Niyo mpamvu. Kwera kokogosha nyine si byacu rebye. Nze gure kida tere kumusatsi. Sha. Rimwe na rimwe urananira kwa nkunda kurwara umutwe. Eh. Akame kapu no bo akikore. Ah, dige na rimwe ariko undi abarangorera to. Me kapu ni ibintu byawe. Ah. Gaki. Mhm. Eri shari gaki. Kubeshya. Nyine agari cyane kwera ko nabikunda cyane nyine bikabije ninde rero turi kumwe mu kiganiro nubwo mbere tukwakiriye reka mbere yuko twinjira mu kiganiro kugira ngo abantu babanze bakumenye ni Zawadi ukamwiza ni amazina yanjye ukamwe kutinda kuvuga iryo zina nyine impamvu wasanga ariko ndikunda cyane Yeah, Zawadi mukamwiza nkaba ndi umuririmbyi uramya ndetse nahimbaza Imana yeah I Kigali rero ariko se ukavukire mukamwiza yarize cyangwa amashuri byaranze kavukire ni ikibungo ahantu hitwa ikirehe nyakarambi niho mvuka papa na mama niho baba n'abandi bavandimwe bake nazi Kigali ku buryo bwo gushaka imibereho no kwiga yanjye kintu cyatumye nzi Kigali ariko mbere na mbere naje masanga abavandimwe n'ubundi ya nkomereza aho gusoma nyine hanyuma rero zaba hari abantu bakuzi cyangwa se basanzwe bakubona n'abakubonye none akano kangiye nkikona nakubona nyine ishati nini cyane ubona na makeup nabwisa nk'aho yakuzonze Ara donko ubunde bandi bane bakoresha ya mvuga ngo ni kaboy cyangwa se yemereye nk'abahungu mbere ko tuza kura kuri iyo story hari byagiye bikubo kubera ko abantu bagufataga nk'umuhungu cyangwa se bakunaga nk'umuhungu tuganirize ku muri ikibungo kubera icyo abantu bavuga ko ikibungo ngo uburozi bwaho buragatsinda baravuga ngo uburozi bw'ikibungo ariko natwe twakuze tubyumva gutyo mu byukuri niba banaroga baruga nk'ukandi hose baruga nta birenze biraje Na ibintu birenze nyine bavuga ngo kugataro nyine wenda mu gihe cyashize byarahabaye ntago mbizi ariko mu gihe cyacu ni ibisanzwe pe nyine urumva ngo umuntu bamuroze ariko kumva ni ibintu bisanzwe nta bintu byagataro ariko nigeze kubona ikintu kimwe kera amenya byarahabaye ariko nigeze kubona kera ariko nagaye kera cyane nigeze kujya gusenga nyine n'abantu ndandi kumwe na mama papa nabandi bantu nyine bake ikintu cyabaye nuko twigize kubona nyine habaye amabuye menshi ishyamba rinini ego ikintu nabonye nabonye moto mu ishyamba nka saa sita z'ijoro moto mu ishyamba ndayibona aho abantu bose barabibonye kuko baraba barokore barasenga baracyaha mu kanya gato mu minota mike iyo moto yari ngiye yarigeze
ahandi hantu nyine ubona ko ari moto nyamoto itahagera nibyo ngibyo kuva nabonye nubwo burozi waburozi nabwo si ntabyo nzi neza ngo ni ibiki niba ari uburozi niba ari moto koko numba yarangiye bigenze bite zigiye yarangiye izimye nyine ndaba nk'ukuntu wabona moto mu minota nk'ibiri ugahita ubona moto ivuye yanigeze nko mu muhanda inese irasimbutse igahita izima nuko aga filime agahise akizima umwakitera fira niba yarapfuye niba yarakomeje simbizi ariko nyine nanjye mbyumva gutyo tumva ibyo nibyo nabashije kubona ntabwo mbizi nimba ari byo koko nese ubu ngubu icyo yari ufite nk'imyaka ingahe ubibona nari mfite imyaka ntabwo ari kera cyane nari mfite nka 18-19 ejo bundi kumva ko ari ejo bundi hari igihe ubungubu ufite ingahe akumana wambabariye oya ubungubu ndi kumva biragoye ndatuma imyaka yanjye nyibwira abantu oya imyaka ni ibintu bisanzwe mfite myinshi ega iri hejuru y'ingahe ya 20 hejuru ya 20 kugenda bise none se abakobwa biriya ntabwo abantu babatinya bavuga ati abakobwa bo mu donko kubera ayo mateka yawo n'abakobwa b'abaruzi n'abakobwa b'abantu baroga oya nsha bitinyuke kabisa abantu bakadutinye turabana beza bitinyuke baze oya ariko nyine abana bahariya n'abana beza n'ukuri usanga ari abana beza nta kibazo cyabo n'abana kabisa beza uyuko kwita rero umuhungu kandi uri umukobwa yatangiye ubundi ni uwo binyise ariko kandi mbabwiye n'ubundi byambayeho nakundaga gukina umupira kandi mu cyaro kwa kundi wabonaga ngo abana ngo saa sita bavuye ku ishuri utagutse gukina akarere ku irembo nkajya gukina akarere nyine ubundi iyo banshakaga bansangaga mu mupira kandi urabyumva nawe nabaga niyambare nk'abatipe kandi mu cyaro abana baho batangiye kwambara amapantaro ubu ngubu mbere ntabwo bakundaga kwambara amapantaro ninjye rero bakundaga kwambara ipantaro nari nimere nk'agasore yego ariko ubu ngubu murabona ko nyine nabaye agakobwa ubu ngubu wabaye agakobwa nabaye umukobwa kabisa ubibwirwa n'iki se ubu ngubu sibona nasigaye nisiga mekapu namusaba kisiga mekapu none se iyo bakwitaga rero umusore cyangwa se umuhungu kandi uri umukobwa ntabwo byakubabazaga ya numvaga nta kintu byantwaraga kubera ko nakundaga kuba nyine n'ubundi kuko nta bakobwa bakinaga birumvikana ntabwo bakundaga kuza gukina umupira njye ntabwo nakunze gukina nyine kano gapira k'abakobwa barinza naragakinnye ariko nakundaga kwisanga ndi mu tuntu tw'abatipe cyane hanyuma rero urumva wakuze abantu bakugaragara uko wagaragara gukiri muto abantu bakubona nk'umuhungu twagira ngo ubanze tuganirize mu by'ukuri kuri inkuru yawe urumva uko bigenda kose nimba umuntu ari umukobwa bakamwita umuhungu cyangwa se ari umuhungu bakamwita umukobwa akenshi abasore ntabwo bibabaza cyane ariko umukobwa iyo bamwita umuhungu akenshi biramubabaza byabaga bimeze bitera tuganirize kuri iyo ubundi ukuntu ibintu byose bimeze nakuze ndi umuntu muto cyane ndi muto nanutse cyane hama nkunda gukina umupira nkunda kuba nyine mu basore kubera ko abakobwa ntabwo bakunda gukina umupira urabyumva nibera nyine kaboyi nkajya nikora utuntu twinshi tw'abahungu ya nza kuba kaboyi gutyo rero tw'abahungu wakoraga ubwo ni ugukina umupira kuragira naragiye inyana nikumva ko utwo dukorwa twose naduhuriragamo n'abahungu ya kandi mbikunda nyine nkimerera nk'abahungu mu rugo ubundi ntabwo najyaga nambara amajipo nyambariraga amakabutura cyane cyane kugira ngo mbone ukuntu ntera umupira nisanzuye wavuguzeho biva se cyangwa nawe wumvaga ari ibintu byaje oya ntabwo nabaga nzi abantu biva nyine ni ibintu ubwo nakubize nisangaho wisanze nawe ari ukumeze nisanze nkunda ibyo bintu byose ariko ubwo kuragira ko nagunze ngo nisanze mbikunda nisanze mbikora nasabwaga kubikunda kuko nagombaga kubikora nonese rero aho ngaho ni uri mu rugo ibyo gihe kirageze ugiye ku ishuri ho rero wabanaga gute na bagenzi bawe nabanaga na bagenzi banjye ubundi mu buzima busanzwe
ndagasaze ntago nitonda ngerage umuntu wangira ngo urite oya ntago nitonda pizo urabona nitonda waje kwitonda hano rero oya ntago nasaze nyine arege umuntu akoze ibintu byose bigenda nesubira kuzi cyatari no no kwako mu buzima ngerageza kwisanisha n'umuntu wari we wese ndabigerageza kabisa kandi ndabizi ko binkundira na nagerageza kwisanisha nyine nabandi ako nge nubundi nago byangoye cyane ko nize ntaha akensha abantu twiganaga turaziranye twituziranye kandi umuntu wanyangaga yabaga afite ikibazo ko na mutima mubi nagiraga kuva cyandi umwana yes ariko nyine kwa characters zazindi zanje umupira kuva ku ishuri nkajya kwiragirira inyana numvaga nyine binyuze binashimishije nkazangeta nigendera urumva ko abakobwa nabwo nabonaga umwanya cyane nk'ukuntu naboneraga umwanya wa type ni nabo nshuti zanjye cyane nagize yego urumva ko utuntu tw'abakobwa ntabwo natumye cyane ese uturimo tw'abakobwa waje kutumenya ute aho uturimo tw'abakobwa gufura guteka no gukoropa kubera ko mu rugo nanjye narewe kwa nyogokuru wanjye nakuze ibintu byose mbona abantu babikora habaganye n'abantu benshi batandukanye kuko basaga nk'aho hari abantu bishoboyemo habagarira abantu benshi abakozi yego nakuze ubundi nakuze ntabizi nakuze ntabizi mu by'ukuri guteka gufura gukoropa ntabyo narinze ariko nyine haje kugera igihe nsubira mu rugo bakwanyagakuru ubwo uri kumva mu rugo nagombaga kubikora kuko mama yari arwaye ari njye ugiye kumusigara abandi bari bato cyane kandi bakuru bari badahari nagombaga kwiga guteka neza gukoropa no gufura ariko ibyo ngibyo nyine kwaka biba n'ubundi biri mu muntu nubwo atabikora ariko igihe kiragera akabikora ntabwo byangoye cyane kubimenya ku ishuri rero ntabwo bajyaga bakwita umusore cyangwa se umuhungu ngombe birakubabaje nitwaga kaboyi banyitaga Zawadi nyine yabaga ari imfura kabisa nitwaga kaboyi bagakubaye nitwaga kaboyi ariko urabyumva hari akantu gatushaho gutya rega hari igihe byatuma tanaka ku rukundo Pisa. Mwenye chumi mbuze gache. Mbuze gache jangibijo kabisa mihanga. Nenangu mbjomu. Kubera kukitwa kaboyi. Nari ndu mukobwa. Ariko uitere Nk'Abahungu. Nari mjibushe. Nakunda gukora ibintu by'abatipe. Gukina. Kujya urabona uturimo tw'abatipe uratwumva no gukina no kuragira. Ntubabaze ikindi cyabo ni ukurya. Nange ibyo nibyo nakoraga. Ako nyine ndaga kubaganya cyatari nyine ugura byumva niba abandi bana ku ishuri banyise ngo Zawadi kaboyi haba makani ko kubabara kubera ko baba ku isi cyatari cyo yes none se ubwo hari icyo twitubunda mu sikorere ka muntu sikorere ubwo kigeze ka kugira nimba bara kwitaga kaboyi ayiwe ariko ziko ndaza kubisuzuma ndebe kwa kundi ngo abana bari gukundana amaretire nicyo kintu ntakubitiwe ku ishuri kandi abandi bana siko bakubitaga mane barakubitaga nyine bundi kandi dufite utubuwate buwate urazizi yes ugafata buwate ugashiramo agapapuro bakwandikiye nk'umutipe wakwandikiye then ukabika nyine ukumva ushimishijwe nabyo nyine nabibonaga ku bandi hari igihe nyine ubundi hajeho barasaka kabisa ubona ko basatse mu kigo basaka amaretire ndavuga ati bya bintu noneho birakaze nta karetire ugiye nshaka nako nari mfite menya nari ndi umusore pe ariko nyuma naje gukundana n'ubundi barankunze rega nari ndi agakobwa nubwo nifataga Nk'Abahungu kandi ndi agakobwa kananutse yego kagasitari mu kigo gakina umupira kubi kiruke kubi kubi ariko nari nzi volleyball kurusha football football nafashe n'izamu ako nago nindi umustari muri volleyball ko najyaga mva primaire nkajya gukina secondaire uri kumva ko na nari mbishoboye cyane kabisa
Uri ku ishuri rero urumva abandi bo akamunsiko rero buryo nubwo kaba katemwe kubana kararyoha karyohera abana abandi yo babaga bari mu rukundo urumva gumeze abandi babaga bari mu rukundo mana we numvaga hari byiza ariko nge ntago nari mfite wadukundana kubera ko nge nahoraga nigurukira ntago nari mfite wadukundana ariko nageze mu wa gatandatu primaire anje bona mu rumwanga arankunda mu wa gatandatu primaire cyane mu wa gatatu primaire ukunda nyururuhinja ubundi mu wa kane primaire abana bari bandikira na maretre mu wa kane mu wa gatanu ubwo mvagenye nagerageje n'ukuri kw'Imana nagerageje mu gatatu primaire bona mu rumwanga arankunda aha ndavuga se nkundanira ariko narakundanye by the way narakundanye amutipe turakundana we nago twari twiganaga yigaga imbere yanjye kuko nayo ndi umustari muri secondaire nateswe n'umusegondaire yigaga mu wa mbere secondaire nge niga mu wa gatandatu primaire turakundana umwaka nge secondaire agiye mu wa kabiri tugikundana kabisa ariko sha mubwije ukore karakundanaga ariko nta bintu bya sababu yanzanagaho kuko sababu nuko mu bapasiteri wari umwana wo muri ADPR bakakuzanaho ibibazo ubwo sababu ni ibibazo ni ushobora kuvuga akunda kuvuga ngo umwana ngo ari mu rukundo Justin niba ari urukundo tugiye kuryamana shakiye gukora nawe simbizi niba arabishakaga ariko ntabwo yigeze abimbwira kubisi niba arabishaka yego nese ko nabonaga abandi bana niba ari simbizi niba ari nyine ariyo nuze ariyo ayo definition y'urukundo rwabo ariko ntago nigeze mbibona kuko yabimbwira twagahita twangana niyo mwakomeje gukunda ah kareka twaje kurekana twaje kurekana kugira ryari kugira se si n'ubu twararekanye ariko nyuma yo narongeye ndakundana twararekanye twiga nyine niga mu wa kabiri ageze mu wa gatatu ubwo n'ubundi byatewe n'abandi bantu ku ruhande ngewe naravuze ngo kuko ngewe ntabwo n'ubundi ibintu by'abakobwa nari mbizi cyane ariko najyaga nganira n'ubundi nabo bake cyangwa n'abatipe bake bakambwira ukuntu ibintu bimeze ariko ndakubwira rero no twagiye tukijya mu wa mbere hari harimo kunyuzurana aha iyo story noneho niyo nibuka ngo mpandapfuye harimo kunyuzurana tukijya mu wa mbere secondaire nyine urabyumva kwa kundi ngo ngabana baraje ngo agiye kubona inyuzi urangura kubaza izina ibiki n'ibiki ariko ntago abantu bari bazi ko umutipe dukundana twagiye secondaire turatoroka n'abandi bana bane twari bane turatoroka duhura n'abatipe banyuzura mu kigo ba mbere abana batinya duhura nabo ikintu cyabaye kese kwa kwa mu kigo munsi y'ikigo harimo ishyamba nyine inturusu twese tugaruka duhita turyama muri za nturusu turaryama nyine turisinziza dufata imipira duyishyira ku mutwe baduceho bagende bimare baraza baravuga ati bano bana babayikira hari harimo abatipe banyuzura bien nka babiri twatinyaga twese mu kigo baraza ati bano bana babayiki ati umwe aravuga ati sha wasanga basinziriye ibya secondaire babona byacanganye basinziriye ariko mu by'ukuri twe tubihishe baravuga ati we mubyuke hano muzi hano dusanga ngize imana nsanga uwo twakundanaga ari muri abo bantu twarabyutse nyine n'ubundi abanyuzurwa baranyuzurwa noneho uwo mutipe aravuga ati ngewe mu mpeza wadi munyuzure mubaze izina ntabwo bari bazi ko dukundana twe twarabihisha kandi uza kunyuzwa kandi niwo mukunda aza kunyine we yababwiye ko ashaka kunyuzura ati mubame ngiye mumume mufata abandi nanjye mumumeza wadi munyuzure baramubwira ati sawa mutware bagara nk'ari yarambwira ati se wari ugiye hehe byari bigenze gute inzara kwishe gati turatashye nyine inzara twishe kandi bana nyine babanyuzura ariko ngenda rokokora kumva ko umukunzi yandokoye umukunzi yarandokoye kabisa yubahwe kandi mu buzima busanzwe abakobwa bitereye nk'abasore ari igihe
donc abandi bakobwa basa nkaho donc babakunze ibingibi donc ugasanga umukobwa ari gukundwa n'undi mukobwa mugenzi we kubera kuwo wenda ari gukunda ateye nk'abahungu ah bizi bikubaho wapi n'ubwo byambaye rega kiragiye cyari kera ndakeka ibyo ngibyo bije vuba yeah aho maze gukura nyine ndu mukobwa mwiza ushima imana yeah nago nyireka boy ndagerageza nkabo umukobwa yes ugerageza iki ngerageza ubu ngubu sigena ambara majipo sige nyine ibintu byose by'abakobwa ndabigerageza n'ukuri okay reka rero wigeze gukomozaho rero ko uri umuhanzi ubuhanzi rero ubwo bwatangiye gute byaje gute kubera iki wahisemo kuba umuhanzi ya ubuhanzi ikintu byaje nubundi nakuze nisanga mu muryango w'abakristo bakunda gusenga bakunda kuba mu nzu y'Imana bikora nk'umuco wo mu rugo njya muri korali y'abana Sunday school nyijyamo ndaririmba by'abana hagera igihe noneho bakajya bampa microphone ngo nihere makorasi yayandi y'abana bigera igihe nyine bajya bagatuye umwana azi kuririmba mu muhe ayobore bakajya bampa nyine nkayobora korali biza gutyo ndakura njye muri korali yindi nkuru yes bikomeza gutyo inyuma za kuvuga ati noneho bino bintu ndabona ko ari byo bintu byanjye kandi ndabikunda nabikora hanyuma nibyo bintu binezeza kurusha ibindi bintu byose nakoze gukina umupira byaranezezaga bikomeye ariko kuririmba byaraje bita bibakarusha ndaririmba kabisa nkumva ndanezerewe mu rugo bajyaga bambwira nabi bigeze kumbwira nabi nagiye gukina umupira papa atabishaka ndamutoroka hari kera ariko ubanza utarushobose ukiri umwana sha nari ndi umwana witonda ariko nyine kwa kundi ababyeyi bavuga ngo ikintu kintu ntugikore kandi uragikunda ngira musaza wanjye kugira ngo papa ngiye wundi kuntu nabigenzaga kugira ngo papa atabona ko wenda nshobora kuba nshaka kunanirana mfite barumuna banjye kandi ko kuri kujya kunanirana oya ntago najyaga kunanirana n'ukuri ako wajya kunanirana ugiye kwikina umupira rega ni siporo njyaga mu gasiporo n'uko kudagikina yewe numvaga n'ari gihe ngo bitagikina numvaga ni nyina nzaba umukire nanone nawe umukire ahita nzankakiza mu rugo papa rero akajya kumbuza ibintu byo kuza kuba umukire uguri kumva ko ibyo bintu byabaga bitamaci ako mama twabaga twavuganye ngo ati mama n'ukuri nkunda gukina mbabarira ngende mama akambwira ati shaka uburyo ugenda nawe papa wanjye papa naza ndamubwira uko ibintu bimeze papa umunsi ndaza inzanatsinze igitego kitabaho ari finali inzanatsinze igitego mbwira prof ati rero ukuntu ibintu bimeze uramerekeza tujyane mu rugo kuba ko natsinze mvugire kuri papa atankubita ako nge ntago mu rugo bankubise cyane kubera ko nabaye kwa nyogokuru nta makosa menshi nagiraga papa atankubwa ikosa nani mfite ni iryo pe mu by'ukuri papa atankubita mvuye gukina umupira nana batsindisha yari amerekeje cyo gukora kuva mu munsi papa yahise amurushya ngo ati ugende ukine najya no gukina akaza kareba ukuntu turimo turakina karangira ariko ubwo urumva ko iyo ntambwira ati papa ndabikunda mumfashe yari bwa byange ya ariko numvaga ari bwo bukira rero ko utari gukina rero ko utagikina ubu ngubu byarananiye narakuze eh byarananiye nzi umuntu akuze bihure ko nitaraza najyaga njya kuri stade nk'akina volleyball ako just by'imyitozo none se football football yarananiye sinzi ko nashobora no kwiruka urabyibushye sha narabyibushye narabyibushye ago nashobora kwiruka rwose ubu ngubu cyakora ubu ngezeho nagutera ako kwiruka ho byananira kabisa ndabizi none se rero umuziki rero uba wujemo n'indi muntu waje ukurikiye kabisa uvuga ati uyu nguyu nkundu kwakora ya mu muziki kuba ko nabikundaga nakunze kujya mbyumva ariko mu rugo ni ukuri kw'imana indirimbo bacurangaga ntabwo zahibwa gukundisha umuziki neza zindi kujya mu ijuru tuvuga za kera papa niza yikundiraga ntago mwibuka niba ari akiza imana nde ntago ni uwa kera cyane abasaza bikundaga zira ndirimba ariko nyine ukazumva ukazikunda ariko maze gukura nibwo numvishije abahanzi nyine bagiye batandukanye barine bambonyi n'abandi bayime
nkajya mbakurikirana nkakurikira ibikorwa byabo nkavuga ngo bino bintu ubikoze neza byaba byiza icyambere gukorera Imana icyakwiye n'ubuzima busanzwe umeze neza nta kibazo ufite byaba byiza kurushaho yes nyuma nkajya none nakundaga gusenga nubwo narindi boy akunakundaga gusenga cyane narikundaga nyuma yaho nyine nkomeza kuririmba ako kuba umuhanzi byo bije vuba yabije vuba bose se nubwo abakurikiraga rero ni ndukunda kurenza abantu umundarine ndamukunda kabisa ari much respect ndamukunda cyane mukundira iki inyuma y'icyo ari cyo cyangwa mbere y'icyo ari cyo hari ikindi kintu ari cyo kandi cyiza wamwigiraho nk'umuhanzi kuvuza ikinyarwanda gikomeye ngo nyuma y'icyo ari cyo cyangwa mbere y'icyo ari cyo hari ikindi kintu ari cyo gikomeye gute kuko umuntu ashobora kumva icyakora kikamutera kuba undi muntu yes noneho ikintu mukundira aciye bugufi muri we ushaka kumuhamagara akakwitaba ushaka kugira ikibazo ukamwitabaza akagutabara yes kandi ikindi ni umuririmbyi mwiza n'umwanditsi mwiza ndamukunda undi Mbonyi nawe much respect ndamukunda cyane Mbonyi ni umwanditsi mwiza ndakeka ko umuntu wese wumvishije indirimbo ya Mbonyi aranezerwa aratekereza niyo yaba yaracitse intege ashaka gutekereza ku neza y'Imana Mbonyi ikindi ni umusore mwiza ko kubona umusore mwiza ubura Mbonyi ni icyitegererezo cy'abasore ashaka icyitegererezo cy'abasore kubona umusore mwiza wize ukorera Imana ni ibintu nyine byiza cyane yego yaba icyitegererezo cy'abandi yaragutunguye biratunguranye kubera ko kubona abasore bakorera Imana bafite ibyo bintu byose ni ukuri biragoye ariko n'abandi ndabizi ko bahari nubwo ntabazi ariko nabo barahari muri famiye hari undi muntu w'umunyamuziki ewe mukuru wanjye nkurikira nawe yarabigerageje arabikora ariko we ntabwo yabitinzemo yese ashaka umugabo ahita ajya kurera abana ariko arabikora muri church akunda kuririmba ni n'umwanditsi mwiza yakandika indirimbo kabisa ukayiririmba ukavuga ngo uyu muntu yanditse indirimbo nziza ariko ntago arabikomeza kubera ko yahise abyara abanza kurera abana none se we ntubyara umuziki rero njye nimbyara ubundi umugabo wanjye azambabarire abakunda umuziki nimbyara nzarera umwana nk'ukuntu umuntu abyara akajya mu kazi agasiga umwana ndikumva nanjye nabyara nkamurera nkamukunda ariko sinde ku muziki ubuse umusore mukunda narabyemera ibyo muziki azabyemera ndabizi ubu ngubu se shaba nabankubeshya n'ukuri ntabwo njya mbeshya neza ubu ngubu ntabwo nabeshye ngo hari umusore dukundana akuzaza azambara abakunda umuziki nuko ukiri umwana cyangwa nuko oya ntabwo ndi umwana ndakuze ariko bitamufite rero hari igihe umuntu aza hari igihe aza kabisa ugasanga ntagakubereye imfura ukaba umuretse ubwo ukiri umuti wahuye n'abantu noneho batangira kukubabaza kandi ubu ku myaka yawe wo guhura nabo ndetse niba narahuye na babiri umwe we nta kibazo mufiteho kabisa umwe twakundanye niga primaire nta kibazo mufiteho kuko kugira ngo dutandukane njya ugize muri hano hagati ntabwo nshobora kugirana ikibazo n'abantu kubera ko dukundana icyo gihe nari ndi umwana nta nubwo nasobanukiwe iby'urukundo ariko noneho ho nakuriye nakundanye n'undi mutipe wiwe yaranshavuje kabisa nta kintu kirenze yakoze ariko kubera ko nari mfite urukundo rwo kumukunda we ntabwo yari umpaye ku gihe kwakunda ugasanga mutipe ntakwitayeho icyumweru kirashize agati uyu nguyu ni uwo kumbabaza njyenyine cyangwa kunsiga mu kibuga njyenyine kamureke tamureka nahise mureka da nsubiza ni ukuri bizagenda biza pizo bizagenda biza none ni kundana nzaba njenje
cyeka ako ntazanyinisha ntabwo njye bicere ngumva kumba ibihe by'abakundana nago byabura rega ndu umuntu gakumbura umuntu guhakeya kundi umuntu guhamagara bite wariye ariko wanze ukunda keya esha nta muntu uzanga ndazikunda pe senkabeshya ako nta muntu uzanga nta muntu wanga abamwita none se ndiri kugenda tugana ku muzozi bo mu inzozi zawe ari izihe mu muziki ya mba numva inzozi zanjye nyine ari ugutera imbere ngakora umuziki wanjye yes ikintu nifuza nk'ukuntu nakubwiye ngo hari ikintu nigira kuri Aline cyangwa nigira kuri Mbonyi n'abandi benshi nk'aba Eme n'abandi ikintu mbigiraho ushobora gutera imbere aho ugateza n'imbere usize inyuma ya Imana izabimfashe nindamuka ngeze ku nzozi zanjye ha nzabera umugisha abandi basigaye inyuma ya itari kuririmbira abantu ku ndirimbo imwe mu ndirimbo zawe zose ukunda kuri nzi ndi tayari ku ndirimbo zanjye nagiye kontrata cyangwa ndi kontrata kabisa okay ngiye kamindire bit si la kuba kontrata batanye Sinza kuvaho uri inshuti nziza Sinza kuvaho n'ujya untererana Yesu Yesu Sinza kuvaho uri Imana Itangi humure uhanakura amarira yose urumubyeyi taura kuboneka mu byago no mu makuba sinza kubaho ahubwo natwe twahereye muri babanza ukundana indirimbo waririmba yabo nza kubitsa ibanga ryanjye wowe mwami wowe ntiwanyumvira ubusa nza kubwira byose ntacyo nsize inyuma wowe ntiwamvamo na rimwe Nturambirwa kunyumva amatwi yawe urayiteguye nza kubitsa ibanga ryanjye wowe mwami wowe ntiwamvamo na rimwe yo izi ni izindi mbaraga vraiment ni izindi mbaraga kabisa Aline much respect nanjye ikomeze mu mugisha yakora ku mitima ya benshi Okay. Tukana ku musozi ruko mutima wari hiki rero wabwira abantu bawe boss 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 nabakwita kaboy nabakubona nk'umukobwa ariko ntago bakikwita kaboy wabaye inkumi ubu ngo eh ndi inkumi ubu nta muntu wanyita kaboy nwabenyita nyina rabyumva namurakarira kandi sinjye ngo ndakurakarira abantu nabwira ngo icya mbere ndabakunda n'ukuri umuntu nanga sinzi uko nabameze kabisa ndabakunda ikindi banshigikire mu byo nifuza gukora babane nanjye kugira ngo bampe izindi mbaraga zo gukomeza kuko iyo ukoze ikintu ukumva uri wenyine nta kabuza ucika intege bampe imbaraga zo gukomeza uru rugendo nzagere y'amahoro yes so nibyo ngibyo rero indirimbo ze muraba muzibona ngaha muri comment nizo zibanza urugero ibikiganiro ureba n'indirimbo zasi mukore subscribe kuri YouTube channel yewe mu mushyigikire mu sharing indirimbo ze hirya no hino n'ukuri of course kasi episode that's my name kabo